tubahaye ikaze bakunzi ba Umurimbo TV, turabasuhuje cyane aho muri hose mu bice bigiye bitandukanye by'isi. Turabakunda cyane kandi tubifuriza amahoro y'Imana. Nk'uko mubibona rero, ndi Sauda kandi ndi mu gikoni. Iyo turi mu gikoni nyine murabyumva, gahunda bari uguteka. Muri ya gahunda yacu yo kubaka umuryango, kwiyubaka, gutezanya imbere, kungurana ibitekerezo bitandukanye cyangwa se kunganirana, ibyo nzi nkabikwigisha kugira ngo tugira aho tuva, tugira aho tujya, twiteza imbere nk'abadamu cyangwa se nk'abanyarwanda muri rusange. Abagabo bakamenya guteka utuntu dutandukanye cyangwa se n'abandi bantu bose, ku buryo bazajya bitegurira amafunguro meza ameze neza. Hanyuma rero mukore subscribe, mukore like, share na comment. Ubu nta kindi kintu giye gukurikiraho, nk'uko mbona mu gikoni ngiye gutangira mbereka ibyo tugiye guteka. Ariko rekane no kubicisha amatsiko, tugiye kurebera hamwe ukuntu umuntu ashobora guteka speciale y'amagi n'ifiriti mu buryo bworoheje cyane, ku buryo rwose buri muntu wese yayikorera, buri muntu wese utavuga ngo birahenze cyane, oya, buri wese akaba yayirya atarinze kujya kuyihaha muri restora, iwawe mu rugo ukayikorera mu buryo bukoroheye. Naho mukanya rero tugiye kubereka ukuntu itegurwa mu buryo bwihuse. Turabakunda. Turatangiye hano n'ibirayi byacu. Hariho abantu mu by'ukuri batazi no gukata ifiriti. Ifiriti nuko ntagize amahirwe yo kubona ibirayi byiza cyane wenda, ariko uko byameze kose ubifata neza kandi bigakunda. Ikirayi uragifata, tuvuga urugero nk'iki, ukagikatamo kabiri gutya. Warangiza kugikatamo kabiri, ugafata icyo gice kimwe ukagenda ugiha bitewe na forume ushaka. Niba ari iyi forume y'ibi birayi ifiriti imeze uku, ukagenda ugitwara muri ubu buryo, ukagenda ukata. Tugiye kugenda tukata kugeza igihe tuzirangirije, mureba uburyo bigenda. Tumaze kuzikata neza muri forume nziza, hanyuma rero hagakurikiraho igikorwa cyo kwinjira mu gikoni, tukajya kuziteka, tugacana iziko ryacu. Hanyuma rero ipanu yacu yamaze kumuka, ufata amavuta ugashyiramo, amavuta mu rugero nawe urareba kujya guteka ikiro cy'ibirayi ugashyiramo amavuta, si ubwo navuga gutera, nashyiramo nka litiro hafi aho ngaho yenda kuzura, kugira ngo nyine zishye neza. Kandi mubishoboye, kuba afite ubushobozi mujye mukoresha amavuta meza, urarindira amavuta nyine agashya neza. Amavuta yacu rero nyuma yo kumara gushya, ubu bibona amavuta nyine arashya, ukabibona ko agenda amera nk'amazi, ubu bibona mbese muri make. Nturindire rero kwa kundi njya mbabwira ngo nturindire ko amavuta ashya ngo yature. Bismillah, ugatangira ugashyiramo za filiti zawe. Amavuta igihe cyose kuyareka akatura ni bibi, bigira ingaruka ku mubiri, ku buzima bw'umuntu. Ubundi amavuta ntacyo atwaye, yaba abantu bamenya ukuntu bayateka bakayateka neza. Iyo zigezemo nyine kwa ko ziba zo zikonje, zisa nk'aho amavuta asa nk'aho acecetse gatoya, ariko ubu nyine agiye kuzamuka bihite bishya bimera neza.
izifiriti zacu uko reka tuziha kanya ifiriti umaze kwishyiraho uyihereza kanya nyine ukayireka igashya hanyuma rero nimara gushya ndabereka ibikurikiyeho kugeza igikorwa cyacu kirangiye cyo guteka omelette spéciale. Turakurikizaho iki gukora amagi yacu. Amagi yacu nayo tunongeramo akunyu gake. Birangiye reka dukomeze mu gikoni tubitegure. Bakunzi bacu rero igikorwa cyacu turagikomeje cyo kugira ngo dusoze guteka ya special yacu. Murabona ko twari dufite amavuta twatetsemo za firiti zacu mbere. Turayafata rero tukayakuraho ku ipani. Kayakuraho kabisa ugasigazaho amavuta make cyane nk'akayiko kamwe ngira ngo murayabona. Murabona ko ku ipanu ni nk'aho nta mavuta ariho, ni make cyane mu rwego rwo kwirinda kurya amavuta menshi kuko byanga byakunda aya ngaya ariho abahagije. Kuko no mu ifiriti haba harimo ya yandi yagiye asigaramo make make. Okay. Aya mavuta n'ubundi kuko abahiye ndafata bya bitunguru na poivro byacu twateguye mbishyiremo. Ngira ngo nibutse abantu bajya bavuga ngo watetse amavuta menshi, watetse ibitunguru byinshi, watetse sinzi iki. Icyo njye mba nshaka kubereka ni uburyo ibintu bikorwa. Naho ibyerekeranye n'ibyo nkunda ntabwo byahura. Kandi sinajya kukwigisha ngo nkoreshe ibyo wowe ukunda, kuko ibyo ukunda si byo mugenzi wawe akunda, nanjye si byo nkunda. Uyu munsi njye mpisemo guteka ibitunguru bikeya kuko mbikunda. Hari uwundi wabona ari byinshi. Hari uwundi wabona ari byinshi, hari uwundi wabona ari bike. Ubwo rero iyo ubonye ari bikeye upfa kubona uburyo byakozwemo, wowe urabyongera. Ikindi ushobora kubikata duto cyane kurenza hano cyangwa se ukabikata binini cyane kurenza hano bitewe na forme wowe ukunda. Biteka bigashya neza.
Nyuma rero yo guteka bino birungo byacu bitunguru na pavuro bigashya neza murabibona ko bimaze gushya neza. Turafata za firiti zacu tuzishyiremo. Aha ngaha iyo bibaye byiza ugabanya umuriro. Ugabanya umuriro ugacanira ku muriro mukeya kugira ngo ibintu bigende neza. Ikindi kintu uhita ukora rero ufata ya magi yawe wari wakubise wayavanze n'akunyu ushaka niba ukunda kenshi cyangwa ukunda gake gusa ibintu byinshi si byiza. Ugafata za nyanya ukazifata ukazishyiramo. Ukavanga neza. Hanyuma icyo ukurikizaho rero bismillah ufata ugasukamo rwa ruvangitiranye rwawe rw'inyanya n'amagi ukagenda uva unyuzaho hose. Warangiza ukongera akariro gakeya maze rero aha niho ruzingiye ukagenda ucunganwa kuko iyo usutsemo ntabwo uba wizeye neza ko koko amagi yageze ahantu hose. Ubu hano niho uba uri kugenda ubirebera. Umuriro uringaniye utari muke cyane utari na mwinshi. Mubona ngiri pano ni uburyo bwo kugira ngo aya magi yacu akwirakwira ahantu hose. Nyuma rero nyuma ibyo birangiye ugira gutya gatoya kugira ngo wumve ko nta hantu byafashe. Hanyuma ugafata isahane iyo ubishatse kugira ngo bikorohere. Ugahindura nini kano ringiye gushiririza habuze gato utuntu nk'utu mu gikoni ntitujya tubura. Ni ukwihangana umuntu ashobora gucikwa bisobanuye ko natinze kugabanya umuriro gusa hari n'abantu bakunda ibintu bimeze gutya bisa nk'aho byashiririye ariko si byiza. Yego, iyo umaze guhindura rero wa mureti wawe kuwuhindukiza ugenda kuko donc
ushobora kugira ifiriti ugasanga hari ahantu isa nkaho itari kugera ku ipanu neza ugenda ukoresha ikanya ku muriro mukeye muri ubu buryo usa nk'utsindagira gahoro kugira ngo ya magi yasigaye hejuru agenda ahura neza n'iki na za tomati hanyuma na za firiti ibintu birusheho kwivanga bigende neza urabibona amavuta yacu ni make cyane ntagara amavuta menshi korera ku kariro gake kuko murabona ko umuriro mwinshi ibyo wari unkoreye nari ngiye gushiririza habuze gato pe ubanza kabaye hanyuma rero ubu byarangiye ukora ufata isahani yawe yo kwaruriraho ihura n'ipanu yawe neza abantu bateka umureti spesiyale ni uko nguko utekwa murabona ko umeze neza ariko cyane cyane mu bigaragara amagi ari inyuma hamwe hasi hanyuma rero iyo ugiye kurya uraryoherwa nyine biba bivuye neza ubishoboye ushobora kongeramo amagi akaba menshi kurushaho ariko njyewe mu by'ukuri kubera ko ntaba nshaka kubeshya ubwo nibwo bushobozi nari mfite ushobora kongera amagi akaba menshi kurushaho ariko nanone ntiwayagabanya mu kiro cy'ibirayi amagi ane kuzamura bitewe n'ayo ukunda ariko impamvu mubibona gutya amagi menshi aba yabanje kujya hahandi hasi nyine ndabakunda cyane rero kandi mbifuriza gutera imbere mu kumenya ibintu bitandukanye guteka neza mukajya mumenya gufata imiryango yanyu neza buryo abantu bariye neza barishima bakanezerwa abakobwa rwose bakiri batoya bategeze babona umwanya wo kujya mu kwiga ibyo guteka bajye mu bikoni kubera impamvu zitandukanye amashuri n'ibindi bintu nimujya mureba Umurimbo TV muzajya mugenda musobanukirwa ku bintu bikorwa kugira ngo namwe biborohere ndetse n'abasore n'abagabo abantu bose muri rusange naho ubutaha rero kuri gahunda z'Umurimbo TV mu biganiro bitaha byose murabizi ko biba ari ukubaka umuryango bye bye.